naba bamanutse aha ngaha ugasanga isafuriya njye barayijyanye wowe wabona wawunyirije reka nsubirayo ndebe niko sha tukata umuriro wafashwe ndajya mu munsi ndashaka kubwirirwa ariko uyu munsi inyama ndazirya nitonze kuri Bonane kandi ngo bararya umwaka sha nyaho bazi ngo ntabwo nawurya ibyo byo ko ndabona bigiye gucyana ubwo ngire nzana amavuta y'inyanya ubundi nkaranga kose ko umunsi kari kuri Bonane kandi hano twunzi ko abibirara byinshi ubundi wayitwara mu nzu harimo umutwaro ku buryo byananira kubuzanana n'ibyo ngiye kuzana mu nzu bayitwara sha barababeshye noneho bose aranyica ese koko ko ntabwo arabimenya da singiro niyo zajyamo aharwo yabimenya akuraho ibyo hejuru gusa kubwo amajije gushyiramo inuza zose mbere ko bibanze bitungane hagiye imbyiro ndaza kuharya aza kuvuga se kurya Bonane ubundi akarya ibyo namusigiye maze ubundi taje naragusongera ubugari uko bigenje iyo ko ndeba yakwica n'umuntu ibyo ntabwo byari byashya ariko nirasubira mu cyaro mfite umubiri munini ntabwo nzabyena Kigali sinzayibamo ngende aha rero kabaye ngiye kujya kuzana amazi meza ubugari no kubihisha umuriro sindasanga wazimye kanihuta maze sha kusuko noneho niba ari bwashye tuno tuzi netse ubugari buraza kuduhaza abana batanu na boss na mabuja nanjye bwari njye burya cyane nari bindabanza nkoreho bwanjye nzasubire mu cyaro nabyoshye banza njye kujya ku nyama ariko mutangaruka ubanza ntasubijwe cyane se ushobora kuba bigiye kuba impamo nubwo yababinyiciyeho kaze nkwereke ndabijyana na biriya da mazi ni yakamye dore bya bindi mba ndi kuvuga ubu iyo mbimenya nayo nkayatwara mu nzu noneho yaba ari inyama za databuja nazo ubu baba bazijyanye tukabwirirwa ikibazo noneho ni amasafuriya y'abantu gusa ndayakura he ubungubu koko noneho ubungubu ngewe ibi bintu ndaza kubivuga ngo abantu ntibagirira ni mu wabakwikwi nanjye kubisobanurira bose ngiye kurya umunsi we ntari buze kunyira we ngiye kubirya byo nasi koko bibaye mpamusha Bonane iryoshye inyama iryoshye we iri guhumura we mwisa furi zirimo umuhigo wanjye pe ubaye mpamu reka nzeni iwe n'amazi Someone